umuryango wa Intwererano ituro rikagana urusengero. Uratinya ko bashyira mu biseke? Ndatinya ko tuza gukora ibidakwiriye, kandi muri iki kinyejana ukoze ibidakwiriye bavuga ko yanyereje umutungo. Sinifuza ko nzabifungirwa cyangwa nawe ukabifungirwa. Weho muri Yesu yarabaho. Yatugiriye neza, ariko yagize ati nubura ubwenge nzakureka. Zikoreshwa Abanyarwanda bavuga Dawidi, David kikaba Igifaransa, David kikaba Icyongereza, Dawidi kikaba Igiswahili. Urakoze cyane rero Dawidi, icyifuzo cyawe nacyumvise. Mugeze neza cyane. Kandi rwose intwererano utanze muri uyu muryango yashimwe. Mugeze neza. Nagira ngo rero rwose nkubwire intego dufite, udusanze mu gitaramo kandi cyiza. Niyo mpamvu ubona imfura z'iwacu zateranye ari nyinshi, ariko wakwigiye imbere ukagira inka n'abana, maze Kristo ahora gusubenderezaho ubuntu bwe. Ubwo azaza gutora abera muzahurire mu bicubuzi uyu mwuka wera uvuga ku ndimi, uzira ikizinga no mu nkanya. Ndashaka kubwira rero uko igitaramo cyacu gihagaze. Muteze yombi rwose cyo gushimira Imana. Amen, amen, amen. Njya kuguha ikaze rero, natekereje ku bigwi byawe, ntekereza ku butwari bwawe, numva mu kanya nuza kutugiraho umugisha turubizeho guha nawe ikaze, tugasobeka tugasingiza Uwiteka. Murakoze cyane. Tukavuga kugira neza ko wagiye kubana natwe muri iriya minsi yose yagiye itambuka, ukanatubwira ukuntu ugeze gutanyaguza idubu. Ese uracyabyibuka? Uwiteka ni umunyembaraga, aracyari kumwe nanjye. Mugaragu w'Imana amaze kwambuka, abonye igihugu bamuhaye ari gito, aravuga ati imbaraga nahoranye mfite 40 nizo mfite 85. Ntabwo nagera iwawe ntafite imbaraga, kirazira. Imana ishimwe mu gihugu. Uwiteka nabihimbariza. Ngaho genda wicara ubitekerezo. Murakoze cyane. Mushimire ugwe mu byano. Yesu ashimwe. Yesu ntabwo cyubahiro. Amahoro y'Imana bane nawe. Namwe kandi muhorane. Ariko karame wanyemere tukabanza tukaririmbana kakaririmba. Uwiteka umunyamaboko, aryo urakibuka? Ndakibuka. Imana ihimbaza. Ni Yesu wagize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Ubuvandimwe bwe nibwo bwampuje nawe. Haleluya. Hanyuma rero umuryango mwiza, iyo uvuga umuryango mwiza nkubona nkufashe mu bifunga by'umuryango, kandi nanjye urabizi ko ndi intumwa y'undi muryango kwa Muparasiyo mwahuye tuza tutikandagira. Hanyuma rero umuryango mwiza munyemerere, ubushize ngira ngo muzi ko ubwo mperuka aha naje natumwe n'umuryango, ariko umuryango ibyo wantumye urambwira ngo Abanyarwanda bavuga ijambo rikomeye, bakavuga ngo ntujya ujya kwa mupagasi. Kwa muparasi nibajya bagutuma, jya ugenda utari umupagasi, ugenda utavanga ibintu, ugenda utuje, ugende wuzuye umwuka wera, kandi uvuge wumva ko ijuru rigushyigikiye kandi rikuri mu bitugu. Ubushize rero ubwo nazaga aha, nazanye n'umuryango n'intumwa z'umuryango, tuza tubabwira imihigo y'iwacu. Imihigo y'iwacu murayumva, ariko nanjye nasanze mu muryango hari intumwa zawo, turaza turaganira. Hanyuma urambwira uti iki kiganiro ntuzongere kugisubiramo, umuryango utakwemereye. Nanjye ndavuga nti uyu munsi ndagira ngo mbaganirize, nsubukura ikiganiro twacumbikiyeho. Ntabwo nagisubukura ntagifitiye urufunguzo. Urwo rufunguzo n'ubuki bunyemerera. Kera nagiye numva kenshi ba data bavuga ngo amatama masa. Iri jambo rya Kayiranga rero, watumwe n'umuryango ukubashye, usanze undi muryango wiyubashye, ntabwo nari babwira ntacyo ndivugiyeho. Reka nsabe Mutema Shyushya nyegere, hanyuma wumve niba wanyemerera gusubukura ijambo, kuko imiryango migari irahari, ngira icyo nivugira. Ndabikwemereye. Urabinyemereye? Idikanya yewe mwa igira. Ariko urayibuka? Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we,
Imana ishimwe cyane, ibyiza yakoze mbifitemo umufasha. Imana ishimwe cyane, kandi yarambabari yangiri. Ntabwo njya nzi iwawe ndimbohe nza ndimbohore kuko nababura musemburo. Iyo twatangiye gusembura muri iki gihe nta nubwo biba byiza, si nka gutura inzoga ivuga kirazira. Iyo ivuga abayinywaho barara urahazi. Ngira ngo iteka ryose hari nabo twanyuzeho ku mihanda tuvuye mu bufundu zaberetse uko zivuga, kandi nayumvise. ngira ngo iri bwumvwe hakoreshejwe ururimi kuko narwo rurumva mu bice 7 byumba by'umubiri. Habamo kumvisha amatwi, akabamo kumvisha uruhu kubigwa. Ndabizi ntashidikanya, nyemerera turabimenya mu kanya. Ibyo birasobanuka kuko udusobanura ni Kristo, kandi nta ntugunda ajya dushyiramo. Maze ububuki niwumva bunyemerera ko ari ubuki navugiraho ijambo, nawe wumviye inyengo yo mu bufundu, niwumva bikwiriye ndakomeza njye imbere muganirize kandi mutaramire. Rero David, karame nshuti, umuryango w'iwanyu n'uwacu, umuryango wanyu n'uwacu ntago ari imiryango y'imbazanyamoko, kagira Imana, si n'imiryango ibazanya amateka. ibyo ni ibisanzwe. Ariko nshingiye ku buki bwiza utuye, ijambo ryose wabuvugiraho bwa intumwa z'umuryango mu gitaramo tubasaba irembo muraritwemerera, turayifata ntitwabaye basendataze. Turavuga ngo kuri uyu munsi mu gitaramo cy'uyu cya none, igihugu cyacu kiravuga ngo dukore byinshi mu gihe gito, ari nayo mpamvu igitaramo cyanyu n'icyacu bitabangamira. Tuza intumwa z'umuryango mu gitaramo tubasaba irembo muraritwemerera, turayifata ntitwabaye basendataze. Turavuga ngo kuri uyu munsi mu gitaramo cy'uyu cya none, igihugu cyacu kiravuga ngo dukore byinshi mu gihe gito, ari nayo mpamvu igitaramo cyanyu n'icyacu bitabangamira. Tuza twitwaje ubuki tugira ngo tuze twibutse ko twasabye amarembo y'umugeni, tutasabye amarembo y'inka, twasabye amarembo y'umugeni murayaduha. Hanyuma turagenda turitegura, tuzana umuryango umwe n'utya. Nyuma y'uko tusaba irembo, umwana wacu yari akiri muto n'uwanyu yari akiri ku mashuri, twari tubizi neza. Hanyuma Rubanza bigwi Jire mu gitaramo ejo bundi muherutse kumwumva ku binyamakuru byinshi yamamaye kubera ibigwi yabanje nk'izina rye. Ibyo bigwi bye rero yaje kutubwira ko hari ikiburamo, aratubwira ati maze gusoma Bibiliya nasanze Bibiliya inyereka ko hari urubavu mbura, kandi koko nanjye ntambutse ndabyumva. Bibiliya inyereka ko hari akara ko mu mara yanjye mbura, ntambutse ndabyumva. Hanyuma ngiye mu irangamimerere nsanga baranyita ingaragu, kandi nta ngaragu ihiga mu bagabo. Rubanza bigwi rero mu bigwi bye asanga dukwiriye guhaguruka n'umuryango, abigejeje kuri twe turabitekereza. Ba nyirasenge urabizi ko ntabwo turambagirizwa kuri WhatsApp nk'ibyo nsigaye numva muri iki gihe, kuri Instagram na Twitter ndetse na Facebook tujya twumva, ahubwo twebwe ba masenge ba data wacu batugererayo, ndetse tukicara nk'umuryango tugatarama imbona nkubone. Icyo twanzuye tukagira uwo udutuma. Uyu munsi ni muri urwo rwego bantumye ngo nze mu nyemerere iya marembo twasabye, iya rembo twasabye, bwa busabane twagiranye. Uyu munsi noneho nsaba umugeni. Uyu munsi nkabanzanywe n'ijambo ryo gusaba umugeni. Imiryango yacu dusanzwe dushyingirana, ntabwo ndi buvuge ngo ni umugeni ntavuze izina rye. Ni Gaudence Nduwa Yesu, kandi twese turaba Yesu, ariko akarusho yongeraho Gaudence Mutwumwa mukobwa jana mutemba nshyushyu. Uwo mukobwa miryango wacu ukaba ari wo wabengutse umuryango wanyu, atari umwana wacu wabengukiye undi nk'aba bandi b'ibyomanzi numva ngo babengukiranye ku binyamakuru bitandukanye cyangwa binyuranye. Nivuga bitandukanye n'ibinyuranye birabusanye, nubwo ab'iki gihe njya kumva nkumva ngo ni inzego zitandukanye ngo zikorera mu biro bimwe kandi zitandukanye zidahuza.
twebwe ntitutandukanye, ahubwo ni inzego zinyuranye zahurije kuri icyo cyifuzo. Uwiteka aguhera umugisha kuri iryo jambo wakiriye. Ntabwo mvuze ngo nsubiza, koko nturivugavuga Nyamatanga, uri intumwa y'umuryango ugufasha mu bifunga. Umuryango ni mu gisuzuma mugasanga uko twari dusanzwe tubasaba umugeni, uko dusanzwe duhana abageni n'inka, ndetse n'ibitaramo bisa bitya n'amaboko tugasobekeranya, muri suzume nitubagiraho umugisha ubuhake bukagenda neza. Gaudence Nduwayezu musabire umwana wacu Rubanzabigwi Jules. Murakoze, ndetse natangiye kubona bakongorera, ndakeka bakubwira bati mumuhe vuba vuba. Imana ibahe umugisha. Wasabye amarembo angahe? Numvise uvuga ko wasabye amarembo. Navuze ko dusanzwe dusaba amarembo y'abageni n'ay'inka, ariko ubushize ubwo naherukaga navuze ngo twasabye irembo ry'umugeni murariduha. Ntabwo twasabye umugeni uyu munsi, naje gusaba umugeni ufite amazina yitwa Nduwayezu Gaudence, igicumbi cy'umunezero w'iwanyu. None se kagira inka ko nzi ko kera wari intwari, n'ubu sinzaba ikigwari. wajya gutera ukagira ubutasi, n'ubu ntiburahera, kuko Kristo aracyampa umwuka wera nkanahishurirwa nkanerekwa. ko numva wateye nta butasi. Ahantu urahazi? Nzi neza ko naje mu rugo rwa Buhungu Atanazi, uyu munsi rukaba rufatiwe mu bifunga na Ntawitegera Celestine, nkabanje ku Mayaga aho twari dusanzwe tugabanira, ndetse niwibuka ku Bwakirema Rujugira ni naho twaguriwe duhabwa imbaraga. Nanjye nagarutsaho abanyarwanda bakura imbaraga zo kwanda igihugu. Noneho muteze yombi muvandimwe, tegereza umwanya muto tubanze dushima Imana. murakoze cyane. Bakubwiye ko rwose ibyari ku murongo w'ibyigwa igitangira kikanaheruka byari ugushima Imana. Nagira ngo unyemerere uhereye kuri iyi saha dutaka Uwiteka, tumutambira amanywa yire, tunamutaka amajoro atane, maze ejo mu masaha ya nimunsi uzafata ijambo usaba umugeni, kandi nta kintu tuzakwimura. Murakoze, urakagira Imana. Mugize neza, ubwo ntacyo muzanyima nta n'uwo muzanyima, nimubampera amashyi. David, karame inshuti y'Imana, uzi kuganira neza rwose, kandi umuntu yakwishimira gukomeza gutaramana nawe yirengagije bimwe na bimwe. Ariko mbwiye mukuru wanjye mwaganire Celestine, ngira ngo ngasaba n'umuryango wose mureba hano imbere yanyu, twashimaga Imana ku rutonde ibyari biteganijwe kuri uyu munsi mwadusanzemo. Gusa cyo kora icyo maze kuvumbura no kwibuka nuko gushima Imana bihoraho. Ngira ngo yakubwiye ko mu ntangiriro no mu mperezo no kugera ku musozo w'ikiganiro no gushima Imana. Kandi gushima Imana turabibwirwa ngo duhore dushima ibihe byose. Numva rero mbwiye mukuru wanjye n'umuryango wavuze byinshi cyane bishimishije, ariko twakwemera nawe wenda ingingo yawe ntawe ikomeye cyane, gusaba usabye arahabwa cyangwa bakamwima, ariko amashimwe y'Imana yazahoraho. Uri muranyumva David? naguteze yombi inshuti y'Imana. Rero uko bimeze kose, ngira ngo aragira unda akebuka mubwire, numvaga rwose amashimwe y'Imana yahoraho, kandi ni cyo cyifuzo cyawe tukagishakira igisubizo tukikomereza tunezerewe. Ndabona amashyushyu n'amashagaga atakoroheye. Erega wa muntu we utagira ayo mashyushyu, buriya inkongi ziba nyinshi, ariko inkongi y'urukundo yo, kuko watuganirije neza kandi waje udusaba umugeni. murakoze cyane. Ntawe umuntu yije mu irembo akazana ibyishimo asaba umugeni.
umugeni twemereye kuguha umugeni, ariko reka tubaze ba nyirasenge hano ba nyina wabo. murakoze. murakoze muryango mwiza. Natwe aba nyirasenge turabemereye, ijambo ni iryanyu, Imana ibahe. murakoze cyane. Subije umwanya w'ijambo noneho saba umugeni. Nsanze nta birantega. murakoze. tuvuga ngo ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeho imigozi. Rero David byavuye se kuki, byavuye kugushaka kw'Imana yonyine. Mukunzi mwiza, akira ishimwe ryo kuma Godasi. nturi intwari, ndabona uri intwarane. Izi mfura zacu zikumira amashyi kandi menshi. murakoze. Nshingiye ku bubasha mpabwa n'umuryango wacu, murakoze. nanjye umugeni ndamuguhaye. Kandi ikigeretse kuri ibyo, utanze ishimwe ryiza, ariko mu kindi kinyarwanda ryitwa isimbo y'imibavu. mugeze neza cyane. Iyo tuvuga isimbo y'imibavu, tuba tuvuga ya mibavu ba nyirasenge bamusize, bikanamutera guteta agatera imbabazi. Iri turo rero ntabwo riterekwa hano mu biseke by'amaturo, ahubwo riturwa ba nyirasenge kugira ngo bamenye ko inkuru yabo yagize ishimwe. Murakoze, murakagira Imana. Mwakire isimbo y'imibavu. urakoze. ba nyirasenge nabo ngo razumva ntizahunduye. ntabwo zahunduye, ntizanatetse, ntizanagishe. hanyuma mubyeyi mwiza, inshuti yanjye, ndakwita umubyeyi kuko uri umubyeyi wa benshi, ukaba inshuti yanjye. wigeze kuri komozaho tino mu ishuri Uwiteka yari yaratugize abahanga, kandi wamumenye nta cyamwima nta n'icyamugomwa. ni muri urwo rwego iwacu inshuro zose twasabye n'izo duteganya kuzasaba igihe cyose twahawe abageni, ntabwo tuzigera dukenera umugeni nkuri, ntibyigeze kubaho iwacu. iyo duhawe umugeni dusaba ko badukosha tugakwa. mu muco nyarwanda nta wikosha. nyiri umugabo utagira ubwoba, ariko kandi numvaga nta gushira amakenga. mu bufundo harya buriya gahunda yagira inka yarahageze ngo turebe niba tutagira ibyo duhubanganya. ngaho mari impungenge. Ese ikibazo cya kabiri muri mu kihe cyiciro ngo urakoze cyane. niba nabwira barumuna banjye bakagukosha. rega buri mpaye amahurizo atatu. urabuze uti mbonye ntabwo muririmbyi aherutse kuririmba ngo gahunda yagira inka. ziriya zose ubona mu bufundu bariya bose borojwe n'uyu muryango wa Muparasi. ikindi cya gatatu ushoreje urabuze uti muri mu cyiciro cya kangahe. uyu munsi cyari icya kane, ariko hari icyo bagiye kwita rugera ku bicu n'abandebereho. ibyo bicu bibarirwa iwacu. ibyo bicu biri iwanyu? barugera ku bicu abo ngabo nibamara kubyemeza icyakora baracyagoragoza, ariko icyamaze kwemejwe twari dusanzwemo ni icya kane. bavuga rugera bicu. ubu barimo baravuga ngo barugera bicu n'abandebereho. nibyo barimo bagoragoza muri gahunda y'u Rwanda. nibimara kwemezwa tugomba kuza mu cyambere nk'uko n'ubundi turi mu cyakane. ntabwo tujya duheruka, nta n'utuzi imbere. urabizi ko twataramanye, ni ibisanzwe. umuntu ufite amavuta ya Kristo ahora mu bya mbere, ahorana byose, kuko byose ni ibya data Kristo yarabitugabiye. humura tugukoshe rero. ndumva n'uwatera umujugujugu. mujugujugu naho nsigaye nkugirira amakenga. mujugujugu mwihene aho wakabayemo, ariko mu nka simbizi. icyakora naje mbagana. umudende turashaka ngo dukwere inka 12 zirimo izonsa enye n'izihaka enye n'inyana izi z'amushashi, imfizi irara mu mahembe.
Arakoze muzehe, avuze neza kandi aranakosheje, ariko kuko nzi ko uri umuhanga singira ngo uze kumusubiza. Ntakunda guca ikibungo, akunda kurasa intego, ariko agira ngo abakeneye ubwenge bamwumvireho. Iwacu iyo dukosha dukosha inyana nziza z'amashashi, ariko hari n'imiryango twigeze kujya duturana kera, iyo zabaga ziri buze guca urucaca bakoshaga amariza ndetse n'izitetse umwumano. Ariko twebwe iwacu kuko turi abatunzi kandi inzuri z'iwacu aramagana turakosha inyana nziza z'amashashi cyokora 12, maze izo z'imbyeyi zabyaye zo muzigumane, ariko mutumenyere amashashi kugira ngo akurire muzaca nazigireho. Wayumvise? Nari nkuteze yombi, ariko reka nemerere. Twebwe turabakwarira muze muti mudukwera inyana 12, iz'imbyeyi n'izitetse umwana muzireke, turahinyana zimaze kurenga umukangara. Ntabwo twavuze imbyeyi. Yego Twavuze ko imbyeyi muzigumana muka ntabyo dukwera inyana